Unenge bazi kandi kuva kera na kare ndakugenda benshi kandi ndakubeshya, abandi barakina kandi twebwe bagatinda mu bitarapu bakibaza ndi superstar, kandi nyamara icyo batazi ndi superstar. Kubyiruka bakagira ndabenshi, icyo batazi ni ubuzima kandi si babe umuriro mu buzima bundi ndakaze abanzi neza banjye bafata nk'umusizi wa rap. Yeah man, ski. Niba munshyigikiye kuko mubigaragaze nanjye, ariko se nanone mbasabye imbabazi, mubona ejo heza abandi bo ariko ntibizi reka imihare gizi yahose bune nabizi, ndabizi yuko afasha abanzi ntibabura, ariko nanjye mu buzima ndirararura, ntabwo nigeze mu buzima ngendaruka, niyo mpamvu mu buzima njye ndi rasita. Kandi mu buzima njye interineti ndabizi nzagafata kandi njye mfata iki. This is my character, njye bavuze, kandi mu buzima njye nigaragaze abafana muri ibikorwa by'ivugire, ndabizi neza arena izuzure. Zamura ikiganza hejuru, zamura ikiganza gutya, let's go. Hari ababona umuntu mu buzima ashoboye bati kiriya kigende ntabwo gishobotse, nyamara ngo niri igihe genda bizi kandi njye ndi mwami wa rap yamama. Muri ubwo buryo injyana ya disikuru nyinjiramo, abafana banjye bati Master ari hano, iyo kuko ntabwo mwihetse njye ndi hano, kandi ndabizi ndi rasita bavuze ibikorwa maze mu gihe cyo kuvugire utufite imirongo maze na mamari ntabwo ndemba guturuka ni Rusizi ubaranze, kandi ni njye Master kuri beat ngo mfite imirongo bakibaza ni superstar, abandi bati ntabwo ari superstar renze rasita, ati ni Master utwaye turamuzi, dore YouTube ntabwo Instagram bijyaho cyane. Hejuru, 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 hejuru. Abafana banjye reka nimutindikire kuba ubundi we bituruka kuri mwe, ntabwo njye mbabeshya kandi simbaceka, ndabizi urukundo rwa gihango muri narwo. Superhero, superhero, superhero. Thank you so much. Yeah. Nkomeze, nkomeze, ariko abirembo mutanyumva, nkomeze. Iyo mani niba ushaka ko nkomeza avuga ngo uri master rap superhero. Iyo mani DJ wingonera guhere. Master rap superhero. Iyo mani the confidence. Yeah. Okay. Yeah. Ntabwo kandi bagira ngo destiny hano bakabikora nk'igicika mu buzima ngende bagenda kigero ubwo buryo nizira ukingurira ubituma umutima gusa mu buzima bakagera ku wese. Icyo mutazi kandi ni jyewe rasta wese nzabikora, kandi ndabizi umunsi ni ndayisakagwira mfite ko babuze igihe ntituzirwe gahunda ko kibazo bigana wigira ngo kangure umufana ariwe niba mucyigikiye kandi maze tubikorere ku gihe. Ese iyi mpano mana we nzakafata disi we, ndababwiza ukuri ningafata ibintu bizajya mu bikorwa mama we. Yeah, man, Master Rap, the spider, I'm fighting for you, I'm father. Yeah, man, you're confident. Yeah, okay. Yeah, see, icyo cyizere mungirira nanjye nzabagororera, mba mfite imirongo nkabura ubushobozi butari bwakugwira umva ijana ya duhura atarafu nahagije ngo birakuroga ubundi njye superstar amatsi. Benshi bagira ngo umuziki tuwukorera uburara, nyamara abavuze ukuri mfite aho ndara sinabuze aho ndara mu buzima ni master kazi guturuka i Rusizi nshaka kugafata ngasimbura Riderman wejejwe ntabwo turi munsi. Yeah, man. Nkomeze. Rindira imwe, rindira imwe, rindira imwe cyangwa amanuke.